Ndabasuhuje bakunzi b'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi ni ikiganiro cya radio na Izuba TV ikiganiro cyanone by'umwihariko tukaba tugiye kugikorera mu murenge wa Rukira muri koperative ubumwe ihingura urutoki ku buso bwa hegitari zisaga 2500 akaba ari koperative izwi irimo n'abahinzi babikora ku buryo bw'umwuga ariko muri iyi koperative kimwe n'ahandi hirya no hino mu ntara y'Iburasirazuba guhera mu kwezi kwa gatatu ku mwaka ushize 2020 hagaragaye icyorezo cyangwa uburwayi mu rutoki rwitwa banana rust thrips akaba ari indwara ifata ibitoki bigahindura ibara ku buryo birangira igitoki kigize amabara yenda gusa n'umukara atuma kigira igisa n'ubusembwa ku buryo ku isoko ngo abaguzi bakinenaguza cyangwa bakakigura batakibishaka cyangwa bakakigura ku mafaranga make cyangwa ntibanabigure nk'uko abahinzi twaganiriye ndetse muza no kumva ibyo twaganiriye muri kino kiganiro babivuga ni ikiganiro rero tugiye kugaruka by'umwihariko kuri iyo ndwara tukagaragaza ingaruka yagize uburyo iyo ndwara iteye ariko hakanagarukwa ku buryo bwo kuyirinda kuko turabana n'ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB muri kino kiganiro ku buryo niba uri wo mu karere ka Ngoma mu karere ka Kirehe mu karere ka Kayonza mu karere ka Nyagatare no hirya no hino aho yagaragaye ubasha kumenya uburyo bwo kuyirinda ukurikije amabwiriza n'ubujyanama bwatanzwe n'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB ntimucikwe n'iki kiganiro kungara muhinzi mworozi cyanone nitwa Noel Manishimwe nitwa Munyaneza Frederic uri umuhinzi ndo muhinzi ku mwaka ushize nibwo twatangiye kubona indwara tutari twarigeze tubona igitoki kigatangira guhinduka umweru be gisa n'ivu ryo muziko kuko iminsi ishira kikagenda gihindura ibara akazaho umugese kigahinduka umutuku kagenda bigaragara ku itoki kimwe wenda tukagira ngo ni bisanzwe bundi twebwe hari indwara kera twaye tuzi yitwaga kabore yazaga mu nsina tukagira ngo niyo tugiye kubona tubona igenda ikongeza izi buri gitoki urutoki rwose rugahinduka umutuku yarabatunguye iyo ndwara yaradutunguye ubwo noneho icyo gihitangira hari mu mvura yatangiriye mu gace ka Kayonza aho bitanya rusange yinjira muri gituku yicaje za mushikiri nyinyira hagera gitwira hagera ikwira hose none kwezi kwa gatandatu kwa karindwi kwa munani kwa ko hari haje havuye n'izuba intoki zose bitoki byose bihindura ibara iratuyobera nibwo twatangiye gutabaza muza kumenya ko iyo ndwara ari bwoko ki ntabwo twigeze tumenya iyo ariyo kuko twiyambaje RAB baza kureba barahagera za mushikiri nabo bari bakiri mu bushakashatsi nyuma yaho nibwo baje kutubwira ko yitwa tiribusi hanyuma rero iyo ndwara yagaragaye mu hafi mu ntangiriro za 2020 nk'abahinzi iyo ndwara yabagizeho ingaruka twagize ku byerekeranye no kurya urabirya nta kibazo ariko nabwo icyanga cyabwo ntacyo kiba gifite kuko iyo bagitetse cyahora gihinduka nk'umwumbati ariko ukakirya ingaruka rero zabaye cyane ni ku mafaranga birumvikana ko kiba cyarangiritse nta mucuruzi wakigura tubwire nko ku ruhande rwawe ubundi wacuruzaga gute ukabona amafaranga gute noneho icyangiritse umucuruzi aza kubwira ko bimeze gute akakubwira amafaranga ngani twebwe ubundi wenda nko muri icyo gihe cy'impeshyi bikomera cyane ikiro cyaguraga ijana ku gitoki cyiza none kuri ibi ngibi nabyo tubonye abaza babitwara baraza bakabitwara amafaranga 30 mu gihe kindi ari igitoki cyiza kiri kugura ijana 30 nabwo ariko ukabugiza muri ukabona ugitwara mbese kubona umugitwara akaba ari nk'amahirwe kuko icyo imbere na mbere abantu banabonaga ko ngira ngo ari n'inkikiriye nayo byayigira hingaruka wenda imwe mu mahirwe twagiye tugira nuko bigaragara byagiye bijyanwa cyane n'abantu baza Gitarama n'abantu bo mu majyaruguru bitewe ngina hanini na cya kibazo cyabayemo kibiza byatwaraga imirimo yawe y'ibirayi n'ibindi bagakenera ibiribwa cyane ariko ubundi iyo haza kuba hatarabaye ikibazo
ibyo tuvuga ntabiba bitandukanye n'ibyo twabonye kuko wasanga mu rutoki byuzuyemo nababiri ni hose byabaga bimeze gutyo none se muhinzi ubu muri kubyitwaramo muti hari uburyo budasanzwe urutoki rw'inaha muri rukira binavugwa ko ari urutoki rw'intangarugero kubera ko hari na koperative ibikora ku buryo bw'umwuga yitwa koperative ubumwe mu byitwaramo gute kuva icyo gihe cyose mwarifumbatse nk'abahinzi cyangwa hari uburyo mwakoresheje kugira ngo muhangane n'iyi ndwara mu by'ukuri ntacyo bavuga ngo twakoze ibi ngibi ubona bihinduka nuko hani ndetse twe tubona byarajyananye nuko imvura yaje kugwa ari nyinshi bisa n'ibigabanuka ariko hari n'uburyo twagiye dukoresha twebwe tugatera ya miti yica udukoko isanzwe ikoreshwa iyo ni umuti twakoreshaga hanini cyane twakoreshaga dudu ariko nabyo tukabikoresha tuzi ko tutemera ko ari byo cyane cyane ko wenda byaba binabujijwe ariko tubikoze aho byagiye bikorwa ukabona uburwayi buragabanutse nibwo rero twakomeza gusaba labu n'izindi zeho kugira ngo badufashe badushakire imiti yaba yemewe ibyo twakoraga twabonaga ko ni ukwirwanaho nitwa Nsanzwe Emmanuel kandi umuyobozi w'umudugudu wa Rwagakobe Rwagakobe ni muwuhe murenge ubwo warukira turi mu rutoki urutoki rwanyu ngo byagenze gute twararwajije turwaza indwara y'icyatuka tutayizi tugiye kwatubona ibitoki bitangiye kuba umukara hanyuma twajya kugira cyamara kuva muri nyina wajya kuba ukabona gitangiye kugira utubara tw'umukara hanyuma kigahinduka umutuku kigahinduka umutuku iyo ndwara mu yoberwa iyo ariyo tayobewe yariyo hanyuma igihe kingana iki kuva mu kwezi kwa gatatu nibwo twabibonye ku mwaka ushize 2022 none ubwo mugeranya muti igihombo mwahuye nacyo mute bitewe n'iyi tripsi guhera mu kwezi kwa cumi na kumwe twagize ibihombo byinshi kugeza n'uyu munsi mu kwezi kwa mbere twagize igihombo gikabije cyane ku buryo nta musaruro twabonye yego tugereranyirize nko ku ruhande rwawe niba uri umuhinzi w'urutoki igihombo kigereranya gute kukigereranya ingeranya nk'umuhinzi kuko ubundi narasaruraga umuntu akabona minerivare akabona mituweli ariko ubu ni ukurinda kwishakashaka rimwe ntibanayitangiye kubera icyo gihombo twagize none se ku isoko bimera gute ibitoki byarwaye tripsi ugereranyije n'ikizima bigenda gute ikizima cyo rwose niyo turi gutema dusarura koperative bagerageza kuroboramo ibizima ibindi bigasigara mu rutoki ibindi bisigara mu rutoki niyo wagitemye baraza bakarobanuramo ikizima ikindi kigasigaraho ngaho bikagenda gute cyo kigapfa ubusa se cyangwa ubwo tugerageza kukirya cye oya tugerageza kubirya byatunanira tukabireka bigahera mu rutoki cyangwa mu bigurisha kuri make iyo ni ugize amahirwe ukabona n'abamake hari igihe abamake ubabura rero bakabinena ku buryo wenda nk'umunyonzi wagira amahirwe nk'igitoki cyari bugure 4,500 akaguha 1,000 akaguha 500 akakijyana ubu rero babazaniye umuti rabu yabasuye hano mu rutoki bazaniye umuti bisobanuye iki n'ikintu muvuga hiki ubu turacyishimiye cyane kugira ngo tugerageze nitugire amahirwe tukabona iki cyorezo gihagaze rwose tuzishima cyane dushimire leta y'ubumwe rwose nta kibazo turi bugire nitwa Nyakarundi Telesfore ukaba nkaba ndi umuhinzi w'urutoki ntuye mu murenge wa Rukira akagari ka Nyinya umudugudu wa Rwagakobe uhinga urutoki ahantu hangana iki hegitari 6 hanyuma urutoki rwanyu byagenze gute ko turimo bikagaragara ko hari urwaha hari ibitoki birwaye byahinduye ibara bigeze mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka tuvuyemo twaje guterwa n'ikibazo cy'ibitoki kurwara kugira uruhumbu tukabona birazana uruhumbu birahinduka imikara ibindi bigahinduka nk'umweru uwo mweru wavaho bigahinduka imikara noneho turibaza turavuga ngo wenda ngo imvura nigwa ngo bizamvaho birangije ibitoki bihita bihinduka biba bibi birangirika bimaze kwangirika nibwo twahamagaye inzego z'ubuhinzi n'ubworozi duhamagara labu baraza bahageze barabireba nabo birabayobera
barangije barakomeza babikoraho ubushakashatsi. Twebwe rero icyo gihe birangiye nibwo twaje no kwinjira no mu kintu cy'igihombo, kuko ibyo byabaga byamaze guhinduka umukara, ntabwo babiguraga. Barazaga bagakuramo ibizima, ibindi byahindutse byahinduye ibara, ntibabijyane ku isoko. Ubwo dukomeza kubaho ngaho, tugerageza tubaririza tubaza n'abandi bahinzi bagenzi bacu, kuko no mu baturanyi mu karere ka Kirehe nabo barabirwaje, ndetse ni naho rabu yabanje kugera mbere yacu. Ubwo rero icyo gihe turangije dutangira kugerageza biratuyobera, nibwo twigiriye inama yo kuvuga ngo ariko uwareba uburyo turebe iriya miti n'ubundi isanzwe yica udukoko two mu mboga no mu bindi iriya miti bita dudu. Tujya hariya mu mafarumasi igurisha inyongeramusaruro, turayigura dushyiramo, ariko tugereranyije byaragabanukaga ariko ntabwo byakiraga. Nibwo rero mu bushakashatsi bwakozwe na labu barongeye baragaruka baratubwira bati rero twakoze ubushakashatsi dusanga iyi ndwara ari ubusimba bita ngo tribusi. Tribusi batubwira yuko rero hari imiti ibica, imiti ngo iva mu bireti. Ni nayo kuri uyu munsi batuzaniye, baje kugira ngo batwereke n'uburyo dupima nko mu rwego rwa koperative, duhita dufata ingamba yo kugira ngo tuwugure mu rwego rwa koperative, noneho tuwusaranganye abahinzi turebe yuko twatera muri iyi mirima irwaye. Kuko ahangaha mwabonye muri urutoke ubundi njya nsarura toni 10 uko nsaruye mu kwezi, ariko ubu ngubu ngeze ku gipimo cy'uko nsarura kujyana ku isoko nsarura toni 2-3. Kubera yuko ibindi biba byangiritse bikaba bitakijya ku isoko. Ibyo bitajya ku isoko bigenda gute? Ibyo bitajya ku isoko turabirya, biraribwa. Iyo babikuyeho ruriya ruhu rw'inyuma baragiteka kikaribwa, ariko noneho ku isoko ntabwo babikunda, ntibabishaka. Iyo babonye ukuntu gisa baravuga bati kiriya cyarahumanye, ntabwo ari igitoki kizima. Ubwo rero tukagira ibyo turiye, tukagira ibyo duhaye abandi bantu bashonje, ibindi tukabitemagura tukabikora ifumbire nta kundi. Muri make indwara ya tribusi yabateje igihombo cyane nkawe? Nkanjye jyewe ubu ngubu ku buryo nko mu mezi 6 nyimaranye nayo nyirwaje, nakabaye mfite nka toni 60 nakabaye narasaruye. Ariko ni ukuvuga ngo ngeranyije izo toni 60 nakabaye narasaruye, nasaruye toni zitarenze 18. Muri toni 36 zose 34 nenye n'ebyiri zose narazihombye. Muri iki kiganiro kandi kungara muhinzi mworozi, reka duhe umwanya umukozi w'ikigo gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi RAB atangire nawe asobanura byinshi kuri iyi ndwara ya banana rust strips, ariko n'uburyo abahinzi basabwa guhangana nayo, kuyirinda, kuyikumira n'imiti muri rusange. Murakoze, nitwa Karangwa Franka, nkorera mu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi RAB muri station ya Ngoma. Tukaba dushinzwe ikijyanye n'ubuhinzi bw'urutoki, ishami ry'urutoki. Abahinzi nabo byarabatunguye nk'uko natwe byadutunguye, ariko ni icyorezo gishobora kurwanywa abantu cyane cyane bishyize hamwe nko mu makoperative. N'udusimba tutagaragara n'amaso ariko twangiza, kandi twangiza ku buryo bukabije muri iki gihe cya none. Ikikenewe ni uguhuza abantu, na cyane cyane barebwa n'ubuhinzi bw'urutoki. Amahirwe dufite ubu ngubu mu minsi ishize kidutera, ntabwo twari dufite imiti dushobora guhita dushyira ku isoko ako kanya, ariko uko hashize iminsi habayeho gushakisha no kureba mu bushakashatsi kugira ngo badufashe, umuti warabonetse. Uwo muti urahari, ndibwira ko ari nacyo cyakomeje gutuma ikwirakwira cyane. Ariko ubu ngubu bwo n'abahinzi turimo kubegera bakabyumva, kugura umuti no kwambika amasashi mu buryo bwemewe kandi bwiza, turabona bigiye kugenda bigabanuka umunsi ku wundi. Mu mezi y'ukwa 8, ukwa 7, hafi mu kwa 9, mwagaragazaga ko ubuso bwari bumaze gufatwa hirya no hino mu ntara, mu turere tumwe na tumwe, bwari muri hegitari zisaga 150. Ubu ngubu tugiri mu mwaka wundi w'2021.
ibipimo byariyongereye byaragabanutse yarazamutse cyane yarazamutse cyane bigahuzwa gute n'ubwiyongere bwayo mbere mwasobanuraga ko biterwa nuko ari ubucyuye bwinshi umuyaga ugatwarwa ukabitwara noneho mukavuga muti imvura ibonetse ikaboneka ihagije bishobora kugabanuka ubwo mu bisobanura mute twibwiraga ko kubera yuko nanone ibintu byose bikunze kuzamuka bitewe n'imihindagurikire y'ikirere urabona ko byagaragaye mu gihe cy'imvura ikamuka nibwo ubwo bukana bwabaye bwinshi dutekereza ko imvura niramuka iguye ishobora kugira ikimara ariko mu by'ukuri ntacyo imvura yakwa yagabanya ku burwayi hatari umuti ushobora kwica niyo uko tuvuga ngo imvura ishobora kuduhungura tukajya hasi ntabwo tuba dupfuye iyo haramutse habonetse umucyo twadusimba tuba twinshi ahubwo tuba twinshi tukagwira icyari gikenewe cyane cyane ni buryo kidushobora kubona umuti dushobora gutera bugapfa iyo tudapfuye aho tugiye turororoka so ubu ngubu niyo mpamvu ayo mezi n'abahinzi benshi bari bafite icyizere cy'uko nihazamo imicyo cyangwa se imvura ikagwa ko bizagabanuka ariko twasanze atari byo ku buryo ubuso ubu ngubu burangana iki ubuso buragera mu 5000 muri ubu burasirazuba 5000 hafi na 200 na 40 ingahe gutyo urumva ko byazamutse cyane ariko ubu ngubu ubwo turimo kuzenguruka mu makoperative na cyane cyane aho babyumva ni mu makoperative abantu bibumbiye hamwe batangiye kugura imiti batangiye kugura amasashi kugira ngo tuberekere kandi twasanze bifite umumaro so ubu ngubu nizo ngamba turimo cyane cyane no kubashishikariza kubyumva kuko ikigaragara umusaruro urimo uragabanuka cyane ntabwo ugabanuka ku bwinshi ariko ku isoko ntabwo bigaragara neza iyo ibitoki biza bifite ryabara n'igiciro kiragabanuka nibutse abatwumva n'abatureba iyi ndwara ubundi ni indwara musobanura mute iterwa n'iki ni indwara twabuze n'ukuntu tubyita kuvuga ko ari indwara ntabwo ari indwara ni icyonyi n'udusimba turi mu bwoko bwa tripsi ntabwo buboneshwa amaso n'udusimba dutoya cyane ntabwo kaboneshwa amaso ariko kafite milimetero ebyiri urabona milimetero ebyiri kuzirebesha amaso ntabwo ari ibintu byoroshye kandi kakororoka ku bwinshi tripsi ntabwo ziri mu rutoki gusa zigaragara mu bihingwa byinshi bitandukanye yaba no mu nyanya zirimo ariko noneho muri iki gihe byarazamutse cyane mu rutoki byarazamutse ni ukuvuga ngo bitewe n'imihindagurikire y'ikirere ibintu byose ibihingwa byose twe kuvuga n'ibihingwa n'abantu ubwabo indwara nyinshi zirimo ziraza kandi zikaza zitunguranye so hari ingamba abashakashatsi ntabwo baryamye baragerageza kureba ko haboneka igisubizo cya buri kintu cyose kiba giteye n'ubu ngubu itsinda rishinzwe indwara muri rabu ririmo rirakora akazi karyo kugira ngo habashe kuboneka imiti ku buryo bwinshi nakubwira nk'uyu nguyu w'ibireti wa piritiyumu hari n'undi witwa nimbesidine ntabwo byoroshye ko uboneka mu gihugu kuko ahanini n'abagura iyo miti abayirangura bayizana ku isoko bayirangura ari uko habonetse icyorezo nk'icyo ngicyo iyo batari bubone abaguzi ntabwo bashobora kuyitumiza so ishobora kuboneka muri iki gihe ariko icyo dusabwa ni uko twashishikariza abanyir'ibikorwa abanyir'ubuhinzi kumenya uburyo ki bagomba gukoresha iyo miti hariho nanone n'urujijo rw'uko usanga iyi miti ikorwa mu nganda y'amaproduwi ntabwo ari myiza ku bihingwa birazwi hakaba hari n'imiti rero iyi ngiyi ya organike itari ifitemo
uburozi cyangwa se ubukana bubi bushobora kwinjira mu gishishwa cy'ikintu nguze kuburya igiciro cyayo kirasumbanye iyi miti ya organique imiti myiza itagira ingaruka ku buzima bw'abantu cyangwa se ku bindi bintu usanga igiciro cyayo kiri hejuru rero ku bahinzi bacu nanone bisaba ko tubigisha iyo afata roketi akafata umuti witwa dudu w'inyanya akavanga w'icyazi nuko yica dusimba akibwira ko dusimba twose tugomba kwicwa n'uwo muti so birasaba ko tubegera tukabigisha kuko nanone igitoki kiri hafi kwera kugiteraho uwo muti bugacyamo gisarura gishobora kugira ingaruka nyinshi cyane mbi mu minsi iri imbere yo iyi miti yo ntabwo yica kukanya ariko igenda imunga ubuzima bw'abashobora kuyirya so nabyo birasaba ko habaho ruhurirane rwo kwigisha abantu bagasobanukirwa ubwo bareke gukoresha iyo miti y'ibindi bayireke bakoreshe bakoresha imiti y'ibireti iyingiye y'ibireti niyo myiza kuko yo nta efe ifite ntangaruka mwagiye mubibona byandi cyane cyane mu guhangana n'indwara ko hari abahinzi twaganiriye nabo batubwira ko mu kwiranja ngo bagiye bakoresha iyo miti basanzwe bakoresha ikigaragara bari batangiye kuyikoresha ariko amahirwe twagize nuko abari batangiye kuyikoresha twaganiriye nabo tubasobanurira ububi bw'iyo miti ibyiza iyo miti ibyiza ishobora kugira nuko iterwa ku bihingwa bishobora kumara iminsi bitarasarurwa tuvugiye nka roketi kuyitera mu bigori uziko nkongwa batera mu bigori bitarabumba bitaragira ikigori kijya kwera hashize igihe umuti waragabanutse ariko nko mu rutoki nicyo turimo kurwana nacyo kugira ngo tubabwire ko atari byiza kandi banabyumve nubwo tuvuga ngo iriya miti y'ibireti ihenze irahenze birumvikana irahenze ariko bagombye no kumenya ejo habo hazaza ikindi ari rya cupa nangahe rino cupa rigira kana kabido ka litiro eshanu akabido ka litiro eshanu kagura 190 gashobora gutera hambwa n'iki gashobora gutera hagati ya hektari 8 na 7 n'igice uvanze neza ariko twari twa nabahitiyemo ko ateye rimwe kuko ubundi bavuga ko uyu muti ushobora kuwutera kabiri mu kwezi ubwo ni nyuma y'iminsi 14 ariko uteye rimwe ukambika isashe ubwo hari icyo waburamiye iyo tubikoze mu mibare usanga iyo ateye rimwe akambika isashe ashobora kurokora amafaranga menshi kurusha gutera isashe zo ntago zihenze isashe zabugenewe nazo ntabwo zihenze kuko ikiro cy'isashe kigura amafaranga 4,500 kandi twasanze ikiro cy'isashe gishobora gufunga hagati y'ibitoki 8 n'10 kandi uyifashe neza iyo shashi ushobora kuyikura ku gitoki usaruye ukayambika n'ikindi ni ukuvuga ngo ishobora gukora kabiri cyangwa se gatatu mu gihe nk'iki ngiki cy'ubuhehere hanyuma muyobo musobanura mute nka rabu musobanura gute abahinzi bose icyo bahurizaho nuko ababikoraga mu buryo bw'umwuga atari wawundi uhinga igitoki kugira ngo akirye byamuteye igihombo yarahombye kubera ko yacuruzaga isoko rikaba ryaragize igihombo mugisobanura gute ese kugira ngo icyo gihombo cyo gikumirwe cyangwa kirwanywe hari uburyo abaturage ubwo ni abaguzi bagura ibitoki babigiramo uruhare cyangwa se n'abahinzi ubwabo hari uburyo babigiramo uruhare cyagenze cyatewe gikomeje guterwa na Philips kubera ko bitagurwa ku isoko mwageze no kubikomoza ubundi iyo tubireba ntabwo byagombye gutera igihombo gikabije yego ibintu byose iyo byajemo indwara bitera igihombo ariko mu by'ukuri yaba ku isoko yaba n'abaguzi usanga hagati aha ngaha urenganiramo cyane ni wa muhinzi kuko umuhinzi bamusanga iwe bakamubwira bati ibitoki byaguye ibingi bimeze gutya iki ni iki giciro ariko ku isoko Kigali usanga igiciro ari kimwe rero igisabwa nuko abantu bagombye kubyumva Trips
yego ihindura igitoki isura hari n'abamaze kubigenzura ko iyo kimaze iminsi cyarafashwe cyarafatuwe mu murima kikamara nk'amezi abiri cyarafashwe kigira n'ubundi busembwe bw'uko iyo kihiye ako kanya gihita kugikomera ibyo nabyo turimo turabireba ariko ntabwo byagombye kugera ku rwego rw'uko kitagaciro kugera kuri kimwe cy'akabiri cy'igitoki kizima na munsi ya kimwe cy'akabiri na munsi ya kimwe cy'akabiri ureba rimwe na rimwe abacuruzi hari ukuntu bihengeka bakazonga baba bahinzi kandi abahinzi mu byukuri batagombye kugera kuri urwo rwego sindahabona yaba ni Kigali ku isoko bavuga ngo iki ngiki kiri kuri iki giciro bigaragara iriya mu mirima y'abahinzi nicyo tushishikariza abahinzi n'amakoperative kugira ngo bamenye ko batagombye kurengana hagati aho ngaho birashoboka ko igiciro gishobora kugabanukaho ariko ntibikabye ntibigiye ku rwego rudashimishije kuko kugeza ubu ngubu icyo gitoki ntangaruka ntago kimeze nka cya gitoki cyakirabiranya cyagiraga ingaruka umuntu ntabashe kukirya amatungo ntabashe kukirya iki ngiki kiraribwa n'ibisigazwa nk'ibishishwa amatungo arabirya rero ntabwo byagombye gukabya cyane ariko igikomeye muri ibyo ngibyo ni uko habaho uburyo ki bwo guhashya iki cyonnyi n'icyongere no kugaragara nibyo tugambiriye ubu ngubu muri iki gihe tujye kumva n'ubutumwa butangwa n'umuyobozi w'akarere Kangoma wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ni Bwana Nyiridandi Mapambano Siriyake reka nawe tumwumve ubutumwa agenera aba bahinzi mu ngamba rero zihari twafatanyije na RAB birumvikana nuko habonetse umuti wo gutera hanyuma hakambikwa n'amashashe kugira ngo abaturage umusaruro utakomeza kwangirika nkuko byatugendekeye icyo nza kuganira na RAB ngira ngo nagunyangane n'abahinzi mu kanya batise akajerekani kugahenze ni kanini kandi umuti twabonye kutubuka ngira ngo ni ukureba uburyo bashobora no kuwufunga muri litiro imwe cyangwa se kimwe cya kabiri cya litiro kugira ngo umuhinzi abe yayigura mu buryo bumworoheye ariko hagati aho mu gukomeza kurinda yuko bitaranagira naho dushobora no kwishyira hamwe tukagura akajerekani tugatera hektari zirenga ngira ngo baraza kutubwira zigera litiro 8 cyangwa 7 so byakoroha rero ko abantu bakishyira hamwe mu gihe agishakwa n'igisubizo cy'uko haza na bwa bupaki butoya umutoya ashaka kugura akajya kwiterera no gushyiraho birumvikana amashashi icyo dusaba rero abaturage cyane cyane koperative ubumwe nk'abahinzi bibumbiye muri iyo koperative nuko dutekereza igihombo twagize ubushize kitazongera kutugeraho ahubwo turebe uyu muti turebe aya mashashi iyo ugiye kubibara neza nta gihombo kiba kirimo kuko bifata ahantu hanini ukoresheje umuti mukeya kandi bikazatanga umusaruro w'urutoki cyane cyane ko aricyo gihingwa hano twibandaho turabasaba rero turabujya dufatanye umunsi ku wundi kugira ngo umusaruro w'igitoki dukomeze kuba ikigega cy'igihugu nk'uko bisanzwe murakoze cyane ndabashimiye bakunzi b'ikiganiro ku ngahara muhinzi mworozi twabanye mu cyanone cyanone twagarutse ku ndwara yitwa banana rust thrips rabu isobanura ku buryo bworohera abahinzi kavuga ko yitwa tribusi akaba ari indwara twizeye ko mwasobanukiwe ho byinshi kubera ko byasobanuwe hari abahinzi bagaragaje uko babyumva rabu yagaragaje uko ibibona ndetse n'ingamba zigomba gukurikizwa kuko hagaragaye imiti iri gutangwa abahinzi biyeretswe uburyo bashobora kwambika ibitoki byabo amasashe ariko n'abaguzi bagiriwe inama cyangwa basabwe kudahenda abahinzi bafite ibitoki byagaragayeho banana rust thrips kubera ko igitoki nubwo cyangirika ku ruhande rw'inyuma imbere cyangwa igice kiribwa ntago cyangirika ku buryo yakabaye impamvu yuko abahinzi bahendwa ubwo rero twizeye ko mwungukiye byinshi muri kino kiganiro abarwaje banana rust thrips twizeye ko mwangutse ubumenyi biratuma mubasha guhangana nayo no kuyihacya mu gihe gito kiri imbere
hanyuma rero nabandi bakabasha kugira uburyo bwo kuyirinda mu buryo butandukanye. Nitwa Noel Imanishimwe, nimukomeza gukurikira gahunda n'ibiganiro bya Radio na Izuba TV, muragira ibihe byiza, murakoze cyane. Naye se ko twayise COVID.